Oya, n'ubundi ahora ashaka kugusoma. Oya, ku munwa, ku munwa. Oya, Nzovu, mubomore, mubwize ukuri rwose, wenda yabaye. Mubwire. Arya kubomora no kubomora igikuta ugiye kubaka indi nzu nini. Bakita gucumita, ufata urusongo ugacumita mu gikuta. Ucumisemo. Ngiye kubivuga bya bintu. Yego sha, no. Ngiye kubivuga ku mugaragaro. Bivuge sha. Ndivuge. Yego. Abaturage, ninde wakugira inama? Uri umuturage. Wafata umusazi. Kabari gukurozinga kaduso. I'm here but I don't love. Nzovu avuze? Give me. Ngo twumve Nzovu. Yego. Hajemo ngo amadolari. Kigali News Channel. Stay connected, stay entertained, and stay inspired with Kigali News Channel. None si ubwoko Hanyuma nawe se ndi kuvuga abantu mwifata Nzovu ni mubi, nta muntu mubi ubaho w'umukire, ikofi niyo mbi, umufuka hano. Umuntu ufite abagore babiri we bose ni mubi. Abaseka mbabaza muceceke mbabaza kandi mukavugirane, reka mvuge twese twaremwe n'Imana. Ubwo iyo uvuze ngo Nzovu ngo ndi mubi, niko bajya bavuga, Imana ita igushyiraho ubu. Ntabwo ari njyewe. Abantu ni bande batubwira ababivuga gutyo? Yego. Ntabwo mujya muri comment. Umugabo mishatsi ni njye namaze kumumenya. Ni nkawe. Umukozi w'Imana. Ariko se reka twumve yewe. Uwakoze kubesha ngakorera Imana. Oya reka mbivuge. Ese ukorera Imana no? Ukorera ndi ubundi, ukorera ndi. Ukorera ndi. Jewe. Erega Imana ni na nyinshi. Naturabure Imana akorera. Kuko uyu muntu ntabwo nakwemera ko ari ya Mana mbona hariya. Ariko burya ngo Noheli arerekwa ariko. Imana ndanayikunda cyane. Kuko wowe wubaha. Kandi ntugakinishe Imana. Icyambere. Ufite irari ryo guhiga ry'amafaranga. Wowe. You, me. Irari ry'amafaranga. Ntabwo abeshya. Icya kabiri. Udakunda amafaranga. Kino uzakishyura ukureho igiceri cy'ijana. Icya kabiri. Ufite irari ryo gushaka umugabo mwiza unanutse ngo muremure ngo umeze nk'abanyamurenge, ufite favore nk'aho ari izo se wamuteye ngo. Yego. Ntabwo Misha namushaka. Misha. Mbese Misha sebetse. Si mubi pe. Misha si mubi. Ariko Misha akeneye umugabo. Byibura ku kwezi. Winjiza nka miliyoni. Cyangwa 800. Ntabwo nawe wayinjiza. Dore impamvu Kereva. Yego. Misha ntabwo wamurongora ngo mwabana mu nzu ngo umurongore umugire umugore. Ujye umurongora wenyine. Ndetse nagashobotse. Dore impamvu. Misha akeneye umugabo wiyubatse. Genda gace ufite amafaranga. Ukunda kenshi ni icyambere. Yavangiwe ngo umugabo wubatse. Ukunda kenshi. Umugabo wubatse se yamarira iki? Wubatse? Ndabona ukeneye umugabo wiyubatse. Wiyubatse. Urumva wasinze wamusinze mbaze ngushyire. You're right. You're right. None ubu ngubu tugiye gukomereza Nzovu harya wowe wize francophone. Tugiye gukomereza mu Cyongereza. Reka rero. Abigeze ukuri. Je suis fatigué. Je suis fatigué. Ishura mutuwe n'umuzungu. Reka twumve Nzovu ukuntu ababona. Ku kibuga cy'indege. Muhe Nzovu ijambo kandi mujye mumenya ko baruta n'umusaza. Bahizi. Buriya rero. Yitwa Bahizi. Mishu. Yo yitwa akazina ke. Mishu. Aritunze agize ate ntagomba ukimara kuvuga gushokora gukomeza singombwa ngo Noheli amwinjirire amenye uko abayeho cyane. Kuko Nzovu ngiye kumuha bizu. Mishu ashaka kurara ntabwo ari ngombwa ngo ariko se mu Cyongereza. Oya. N'ubundi ahora ashaka kugusoma. Oya ku munwa. Ku munwa. Bara n'ibiraya hano. Ku munwa. Buriya rero. Oya Nzovu. Nzovu kaka ugize amahirwe ya bizu. Ngo amenye uko umuntu abayeho. Yego. Umusaza wa sose. Ndi so wa nyoko. Ubwo niyo yaba ashashe asaziye ukuri. Afite abana. Ariko buriya reka mbabwire. Ugira amahirwe arasaza. Hari ibintu bajya bavuga ngo mukenyo. Ugasanga umuntu w'imyaka 10 arapfuye. Barabenshi rero bavuga ngo ugize amahirwe ni ugusaza. Hanyuma Nzovu ikibi ni ukuvuga ngo reka gusaza utanduranyije cyane. Oya dawe wikabya. Oya dawe wikabya. Eviyoroge mwana wanjye. Ibyo birimbo ndabyanga. Cyakoze nkundi iyo bavuga ngo Ako se. Yewe cyane yemeje. Nukuzabana nawe tukabana neza murabona Noheli yavangiwe ariko kubomora Noheli aravangiwe no diaspora muzi ko bazi kuri profete ba diaspora bashari bagiye bashushu be wowe uramutse ugiye muri Amerika yego ugiye muri Amerika nta mujya muri Amerika unywa inzoga cyangwa ukunda indangamirwa cyane muri Amerika nta ndangamirwa bahita bakugarura bahita bagupakiza indege bakakugarura hanyuma wowe uri kuvuga ngo nta muntu uba muri Amerika ziri very very expensive wowe ntabwo ushinzwe indege umuntu wigondera indaya yo muri Amerika aba ari umugabo indaya bavuga indangamirwa nzovu nawe numvishe mu migabo n'imigambi yawe wabonye miliyoni 30 harimo kubomora umuzungu ariko gisi muri Amerika yabonye abazungu baranabiha tarani barazitanga bro barazitanga tarani oya baramutse bagwaye wowe miliyoni 30 wazikoresha iki yewe ari umugore yambaye yenda umukozi w'Imana se yari yambaye boxer nziza ngita narenze jewe narenze urumva aba ngaba bose yambara ikote ku zuba buretse mu mvura akambara ikote wagira ngo yamaze kwandura ngo hari abagore batanga amafaranga ngo abagabo bakababomora urabashaka nubwo nsenga uyamaye baretse tukiraho nohe uzi ukuntu umukozi w'Imana yavuze ngo ibyarindamu yanjye nabihinduye kuba igihombo uwo ni uwo nguwo nanjye ni iki hari igihe cya Yesaya n'igihe cya Matayo yego hari igihe cya Luka n'igihe cya Porofeti Noheli bw'Imana bwawe harimo icya Ezekiyeli bw'Imana gukorera Imana si uko twibanga ngo mubone kutikorera gukorera Imana ni biri muri mayihati reka mbabwire biri muri mayihati Imana izakubita inkoni yego muri iyi si ukaba ngo ndi umukozi w'Imana yego ibiki n'ibiki oya oya vuga vuga oya nzovu mubomore mubwize ukuri rwose wenda yabaye mubwire arya kubomora ni ukubomora igikuta ugiye kubaka indi nzu nini bakita gucumita ufata urusongo ugacumita mu gikuta icumisemo kirasenyuka yego bazabikata nohe bazabikata ujya nese urugero mabujije mbikubwiye ucumita umuntu w'umukozi w'Imana kubabara igikuta bacumita ariko nubwo nawe muri kumuhindura umusazi nubwo nawe muri kumuhindura umusazi iyo bagiye kuvuga nako tunavuga iyo bagiye kuvuga iyo bagiye kuvuga ngo Yesu bavuga ko ngo bamucumise ikinyarwanda ni ikinyarwanda ahubwo ibi ngibi bavuga ngo ukuntu yari ababivuze n'umutari wacu dukunda kubikoresha ngo gucumita gucumita Bibiliya ngo Yesu ni ukuri yacumitiwe ibicumuro byacu igihano kiduhesha amahoro cyari kuri Calm down bro. Calm down. Ubu nawe rero amaze kabiri aza mu biganiro atanyoye atangiye kwigira umuntu. Ni wowe ukuri ibicumuro byacu twakoranaga wabwirira. Nibyo yacumitiwe igihano kiduhesha amahoro cyari kuri Yesu. Waje bakumenye umutwe sinagukanze koko. Umutwe nagize nini. Bagiye wazanye amaraso hano wamurezi. Wamurezi igihe. Bagukubise niba ari icupa. Atarura mugabo yabumuritse nzovu. Nzovu yarambabaje. Hanyuma nzovu ubona gute abantu basinze cyangwa se abantu banyweye inzoga aho waviriye ku nzoga. Ubu bari nyine iyo bareba wowe ubabona gute. Uyu uyu nava ku nzoga nabuze mama afite imyaka 7 mvuka cyangwa inyamasheke. Na data ngira niba nzovera do. Uyu ntabwo yaza niba nzovera be ku nzoga. Ejo bundi nawe wowe rero abasazi wowe yambaye ingofero y'abanya badayimboya akubwe iyo ngofero rero yamukwiye ntabwo ngiye kubabesha sibyo inzoga ni mbi inzoga ni mbi ndabyemera ariko nzoga akinywa inzoga nzoga akinywa inzoga yari afite vayibu aracyazinywa uyu munsi ararwaye n'ikimenyetso mvuye kumugura gisheri izina ry'Imana dore gisheri yindi ya kabiri ngo mishwa kubomora ibiki biganiro bikaryoha ariko nzovu yinywesha amazi akira nzovu yinywesha amazi inywa nzovu inywa n'ubundi oya ngwino oya vayo vayo oya garuka muhanda oya nzovu vayo dusoze oya dusoze ntabwo twakatinga ngo nzovu arahari ariko nohe ubu nta kuntu wazajya ureka nzovu wenda ukamwubahira no mu myaka ukareka kumusura reba nk'ubu wari umuvanye mu kiganiro kandi nzovu arabaye oya nzovu. Afite ngo indwara yitwa mburugu, niba ari mburugu ntumbaze. Njye ndwaye mburugu. Ngimutuma ngo ava mu bigari. Oya uri gusebya. Uriya mburugu nabyo yarize. Abantu b'inkandagira bitabo mu nyicazanya nabo baramba. Ariko Nzovu nk'iyo ari kugukoresha nk'iki iyo muri gukora gutya akagucumuza agakora nk'ikiganiro gutuka. Ngo ni pasiteri. Ntabwo ni pasiteri nk'iyo. Ni pasiteri. Ntabwo ni pasiteri. Mbivuge ku mugabo. Oya nta rusengero mfite sinimitswe. Ndi intumwa y'Imana. Uri intumwa y'Imana. Birishisha waretse kwishyira ahantu. Uri Yesu. Ndanabayo. Akorera muri yavugira muri. Ariko Noheli na Mishu ni abantu bamwe urumva ko umwe ari kudefanda. Ngiye kubivuga bya bintu. Yego sha Noheli. Ngiye kubivuga ku mugaragaro. Bivuge sha. Ndivuge. Yego. Navugishijwe. Bivuge. Mishu ubu tuvugana yari kuri girite. Anywa Primus. Ariko Mishu vuga wa mugabo waparitse imodoka ya danje akujyana muri hoteli. Mbega Mishu. Ese kujya muri hoteli ni nawe iki? Wagiye mari abona ikijerekani. Ese reka nibaze ikibazo. Yego. Nibarize ikibazo. Ujyana uwo mugabo. Ujyana uwo mugabo muri hoteli. Bari kumwe na Noheli. Bari kumwe na Noheli. Noheli usigaye wanjye. Nigeze ngo musaza we. Ikigabo nacyo cyavamvaye ati Noheli ni musaza we. Rata narwo nararujyanye urumva mvuga ati ni rusaza rwanjye mbona rutangiye kuba. Hanyuma Nzovu niba rushaka kumbomora Noheli ushaka kumbomora ibyabo ni ukubomora. Sinamwemera rero kambomora afite amafaranga. Noheli ndashaka ko Nzovu akugira inama nka nk'eshatu. Yego. Mabuja Olivier mbabarira umva akantu yerekana nanjye rwose ngwishakire mu reka mbikubwire nanjye umuntu nk'uyu byacanze mu mutwe sinamugira inama. Nese ubwo wagira inama umusazi? Oya ntabwo bishoboka. Ariko umusazi agasara. Ariko umusazi agasara akagwa ku ijambo. Ngiye kugira Nzovu. Yes nakugira inama. Muze Nzovu. Yego yakwitabye. Ndi umusaza. Ntibakaburire esase kuri sitasiyo ngo bayishakire mu baturage. Mu baturage ninde wakugira inama? Uri umuturage. Wafata umusazi. Yego. Bamugira inama. Urukwiruka gutarabasha. Uza ahantu umusazi bamugira inama se? No kumwereka uragatumirirwa Umujyane umujyana bahita ku murenge wa Ndera niho abasazi baba bakabatera urushinge. Hanyuma yego ni Karayisi. Karayisi iragane. Muze mutware Nzovu yasaze. Turi mu kiganiro. Hanyuma barakujyanye. Iri mu kahe karere? Barakujyanye. Iri mu kahe karere? Aha umusazi arasaba ku ijambo. Mutware Nzovu. Ese baramutwara bari bugusige. Ni mwumva mbabwire. Nzovu. Reka wenda reka tubanze twumve. Nabize ibyuya nabize mbabwire. Ayo n'amazi ndakurahiye. Ngegera nayo y'amazi. Oya buretse. Uwayaguruka yanywa. Ntabwo 30 yari yageze. Ari kurebera hano. Yageze gushyira. Igeze 27 ariko nta kibazo. Dusoze nifatire. Wamutekereza amarira akajenga. Nawe wavangiwe pe. Dayimoni biseza. Aho nari ntuye. Iyo ndimo gusengesha. Noheli arankunda ahubwo nta mafaranga agira. Iyo ndimo gusengesha randiroda ararunguruka nibesha nkagutsindira nk'umwana w'umuji. Uramutsindiye umuji yatsinda. Hanyuma Nzovu nk'iyo ubona abantu mwakoranaga ibiganiro sibyo muceceke n'ubu mugikorana ibiganiro. Nzovu buretse umanze ubwira tukuroze. Oya buretse none asumana simeruka bamuha fone yagiye. Okay yishyire silence dukurozinga. Ndashaka ugira inama nubwo wenda wavuze ngo ntabwo wagira inama umusazi nuyibwira Mishu uyarumviraho. Ndashaka mu Cyongereza hari ntabwo nshaka kugira inama nongeye mbisubiremo nawe ntabwo wamugira inama kuko ushaka kumugira inama. None se ubwo ni nka rya jambo avuga ngo ntawe hano wahanutse. I agree with you. Ako shansi genzi Icyongereza. Cyane. Nakugira inama gute? Yes arigisha. Hano muri aba ngaba umva muri makuru. Aba ni abantu bakuru. Yego tuvugisha ukuri. Yego. Uyu ni mukuru muri bose nta muntu agira inama. Hanyuma inzoga aho zivuyeho burundu. Ari kukubwira. Ye nta nama. Mishu urakuze umuntu ntabwo yajya kubyara nta mwana ubyara. Urakuze iyo wabyaye uba wakuze. Wakuze rero nta nama nakugira. Noheli akomereze muri uyu mujyi wo kunywa inzoga ajijisha abantu. None se mbere yari pasiteri amaze kubona ko insengero bazisenye arahinduka. Ubu ngo asigaye ari intumwa ngo ni intumwa y'Imana. Hanyuma mureke dusoze ikiganiro ariko mu buryo bwo kwisoza tugiye. Noheli se yatumuvuga wacu ukomeje umusaza ahora avuga. Reka twumve Noheli na Nzovu. Bambe Noheli na Mishu. You are welcome to open the in my heart. Ariko guteta yego. Misere kwirya nk'uwemeye. Nzovu nawe ujye ubafasha itushyira amakuru. Njye ntabwo nshobora gufasha abasazi. Do you have a money? No. Why? Why? You have money. You old boy. No problem. No problem. You not have money. You are the best friend. Nzovu uri kubyumva? In my heart. Mane ni amafaranga. I will never don't. Aramubwiye ngo sinakuna nawe udafite amafaranga. Yego. Samura utari kumva icyongereza. Samura. Mukomeze Nzovu aragenda agiye kujya dusubira. Baby, please. Can you give me your number? Avuze ngo iki Nzovu? Yaramubaje ngo bebe ni umwana ngo arashaka inomero z'uzaza. Aha, continue ukomeze ntaribi. Musubize. Nzovu yego rata genda udusemura gake gake. Subiza useka man, wiseka umuntu ari gutereta ari serious. Umwana yababaye shaka kugukunza. Okay. Can I ask you? Are you okay? Question? Are you okay? Yeah. Yes, I'm okay. Nzovu yaravuze uyu nguyu. Aravuze ngo urakaza neza ngo mu mutima wa Professor Noheli. Yego. Mukomeze nta kibazo. Okay. Kabari gukuroze akaduso. I'm here but I don't love. Nzovu avuze? Give me ngo I don't ngo yego. Hajemo ngo amadolari. Amadolari. Babe. Okay, give me my love. Give me my love. Okay, Nzovu avuze? Give me my love. Nzovu avuze? Give me my love. Uramukunda uramukunda Maria. All right, kadusoze. Kadusoze. Aracyashaka gutereta. Give me my kiss you. Kadusoze. Gakunde kungufu. All right. Okay. All right, nshimire mwebwe twatanye iki kiganiro tukakigirana no ku musozo nshimire udahwema gukurikira Umutako Live. Ngende tushime Clever kuri kamera zacu twe turi kumwe na Noheli na Nzovu nizere ko batakurakaje. Oya, ntabwo bandakaje. Ndi kumwe na Olivia Kabendera na ndi kumwe na Mishu. Tuzabane Olivia Kabendera. Kabendera koze kari tijara. Ntabwo ndi Kabendera. Nawe yitwa Kabendera nase. Murakoze tuzabane mu bindi biganiro abakurikirana Umutako nakagaruka ntabwo turi twebwe turabasangwa buri munsi tugaragara ku Mutako Live. Imana ibarinde. Kutari wanyandikira WhatsApp. WhatsApp se nta telefone agira bafana mudukunda Nzovu phone debeye muhe yarayigurishije ntagifite. Subscribe rwose muyikore pe. Aha ngaha yaracibirihinduye arakunamisha akicara hejuru ndakamurezi tu. Kigali News Channel. Stay connected, stay entertained, and stay inspired with Kigali News Channel.